Neza neza ibintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye cyane ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Congo M23 ikoze operasiyo Karundura yongera kwivugana bikomeye cyane FRDC ikinagisa General Kagire n'abasirikari be bose yararunguye ku ruhande rwa koalisiyo FRDC babyutse bajujubya byeruye M23 muri teritwari ya Masisi. Ibi byose ni operasiyo Karundura ikozwe n'igisirikare cy'intare za Sarambwe kuri uyu wa 7 tariki ya 8 z'ukwezi kwa 2024. Ni operasiyo ikomeye cyane kugeza ubu ni inkuru y'agahinda n'akababaro yamaze gutamo leta majoro ya FRDC ivuga umubare Karundura w'inkomere zikomerekere muri operasiyo Karundura ndetse bikavuga ko mayiti za FRDC ari nyinshi mu mihanda ikomeye cyane yerekeza neza neza i Masisi hafi n'ahakambitse igisirikare cy'intare za Sarambwe kiri mu bikorwa byose bya gisirikare byo kubora ibice byose byo muri Kivu y'Amajyaruguru neza neza muri bice bya Masisi nka Kirutu. Ivumbi ryatumutse ku buryo bukomeye cyane n'urugamba rw'inkundura rw'injyana muntu operasiyo y'injyana muntu ikozwe n'igisirikare cya M23. Ese iyi operasiyo Karundura igisirikare cy'intare za Sarambwe kibyutse gikora kuri iki cyumweru yakozwe ite yahitanye bangahe byifashe bite ku ruhande rwa FRDC? Ibi byose ni mu makuru akomeye cyane twamaze kubategura ku mutekano politiki na demokarasi azindutse ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Congo. Si ibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande turerekeza neza neza muri teritwari y'Uruberu nahongiye kubyuka urugamba Karundura hagati ya M23 na FRDC. Ni urugamba rwatangijwe n'ibitero shuma byatangijwe na FRDC ishaka kwihanangiriza M23 igahagarika ibikorwa byose bya gisirikare bikomeje kwerekezwa mu mujyi wa Butembo. Mwabantu umwe iyi operasiyo Karundura iyobowe na Chico Chitambwe yongeye guteza imagarara ku buryo bukomeye cyane. Harumvikana guhangana gukomeye cyane hagati ya koalisiyo FRDC na M23 yarahiriye gukomeza kurinda ibice byose igaruriwe muri Kivu y'Amajyepfo ikavuga ko neza neza igomba kwerekeza ibitero Karundura ku mujyi wa Butembo ngo itsinde ibikorwa byose bya gisirikare bikomeje gutegurirwa muri uyu mujyi na koalisiyo ya FRDC higanjemo ingabo z'Abarundi, ingabo za Sadeke FDLR yemwe ngo na FRDC n'abacancuro bakomeye cyane ngo bashaka kwirukana M23 kurinda uyu mujyi wa Butembo ndetse no kwisubiza ibice byinshi by'ingenzi bikomeye cyane byigara n'uyu mutwe muri Kivu y'Amajyepfo. Ni urugamba rukomeye cyane. Turagaruka ku kantu kandi turebe ishusho y'uru rugamba Karundura rwongeye guca ibintu neza neza muri Kivu y'Amajyepfo. Si ibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande Igoma mu mujyi rwagati harongera kumvikana ibikorwa Karundura operasiyo Karabutaka ikomeje gukorwa byo na koalisiyo ya FRDC. Mwabantu umwe nyuma yuko FRDC ishikirijwe ubwirinzi Karundura bw'ikirere mu bice byose igenzura ku butaka bwa Goma ngo bugomba kugenzura akantu ku kandi bugakumira ibitero by'indege za M23 bisenya sisiteme za radari, sisiteme za GPS n'ibindi byinshi birimo guhanura drone za FRDC zerekezwa mu bice byose bigenzurwa na M23 ngo mu kugaba ibitero Karundura kuri uyu mutwe. Mwabantu umwe ibintu byamaze gukomera ku buryo bukomeye cyane ngo ku kibuga cy'indege cya Goma nyuma yuko koalisiyo ya FRDC ngimaze gusubiza ibintu byose ku murongo kuri iki kibuga cy'indege hakazahurwa sisiteme zose za GPS za radari na radari zari zarahungabanyijwe bikomeye cyane na M23 ngo kugeza ubu yamaze gutegura ibitero simusiga ngo by'ikoranabuhanga bagiye gukoreshamo indege za MiG-27 na Sukhoi-24 ndetse na CH-4 bakajujubiriza rimwe M21 mu bice byose birazwamo ku butaka bwa Congo. N'ibitero bivugwa neza ko bigomba guherezwa neza neza ibonagana muri teritwari y'Urucuru hakabanza gusenwa ibirindiro bya AFC M23 bikomeye cyane muri iki gice ndetse hakarandurwa inkambi zose zikambitsemo M23 ku butaka bwa Congo. Ese byifashe bite M23 iritwara ite muri iki kibazo nyuma y'uko nayo yagaragaje ko ifite ubwirinzi Karundura burinda ibice byose yigaruye ku butaka bwa Congo ndetse ko ifite ubushobozi Karundura bwo gukomeza guhangana n'ibi byose bya FRDC bikomeza kujujubya ibice byose bigenzurwa na M23 ibi byose ndetse n'andi makuru akomeye cyane azindutse aturuka ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Congo na makuru akomeye cyane tujye kugaruka ku buryo burambuye turebe ingingo ku ngingo muri aya makuru ku buryo busesenguye. Ibi byose ni mu makuru akomeye cyane twamaze kubategura ku mutekano politiki na demokarasi kuri uyu murongo mugari. Nanone inshuti z'akadasoka turongeye turabatumiye muze twongere duhure kuri uyu murongo mugari duhure mwibuka gukanda ku ijambo subscribe ni hasi gato kuri buto y'umutuku mukande no kunzogera ubundi mujye mukomeza kubona natwe 5/5 muri izi nkuru zikomeye tubahaye ikaze.
mu byago bikomeye cyane ngo generali Kagiri wari uyoboye ingabo za koalisiyo ya FARDC mu bitero karundura byibasiye M23 muri teritwari ya Masisi mu gace ka Kiritu mwabantu umwe ivumbi ryatumutse ibintu byamaze gukomera ku buryo bukomeye cyane ngo muri operasiyo karundura y'igisirikare cy'intare za Sarambwe ngo generali Kagiri akomeje kwiruka kibuno mamaguru n'abasirikare be mu buhamya bwinshi mu gutanga imuru zikomeye cyane muri leta majoro ya FARDC mwabantu umwe ngo ni urugamba rwari rukomeye cyane FARDC yahise itakaza abasirikare bagera kuri 42 bahise bapfa ako kanya muri operasiyo karundura abagera kuri 67 bagizwe inkomerezi ikomeye cyane ngo kugeza ubu M23 yongeye kwihanangiriza FARDC mu buryo bukomeye cyane yigaragariza ko ataragafuka imvugo rimwe yazanwe no kurokora abaturage bose batuye ku butaka bwa Kongo no kwigarurira byose ku butaka bwa Kongo mu gihe hataraho ubwumvikane bukomeye cyane ibiganiro bya politiki byo gushaka icyo aricyo cyose cyagarura amahoro n'umutekano mu bice byose byo mu burasirazuba bwa Kongo abantu umwe ngo ku ruhande rwa M23 biravugwa ko abasirikare bagera kuri 3 nabo bakomerekeye muri operasiyo karundura umwe akasiga ubuzima no operasiyo yari inkundura y'injyana muntu ibyutsiba muri iki gice hagati ya M23 na koalisiyo FARDC kugeza ubu amakuru akomeye cyane dutuhoza ku mboni zacu zorezwa neza neza muri iki gice aremeza neza ko ambulance za FARDC n'amakamyo y'igisirikare akomeje gutwara izima ndetse n'izi nkomere zakomerekeye muri urugamba ukomeye cyane ni mu gihe bivugwa ko abasirikare ba FARDC basigaye bakomeje kwiruka kibuno mamaguru berekeza neza neza hafi Masisi ku zone aho bari busange iyo indi koalisiyo ya FARDC yari yitezwe ko iri buze gutanga umusaada ukomeye cyane muri urugamba rukomeye cyane ibitero shuma rwatangijwe kuri M23 neza neza muri teritwari ya Masisi mwabantu umwe ibintu bikomeje gukomera ku buryo bukomeye cyane biravugwa neza ko izi ndembe n'imirambo bikomeje gukurwa neza neza i Masisi bikerekezwa neza neza igoma mu rwa mukuru wa Kivu y'amajyaruguru ngo kugira ngo izimayiti za FARDC zishyirwe mu buruhukiro ndetse n'izi nkomere zitabweho n'abaganga b'inzobere mu bitaro bya Goma nk'abantu umwe ibintu bikomeje gukomera ku buryo bukomeye cyane M23 ikomeje gutungurana ikora operasiyo karundura zikomeje gusiga icyuho gikomeye cyane muri koalisiyo ya FARDC nyuma y'ibikorwa byose bya gisirikare n'intambara karundura barimo ku butaka bwa Kongo si ibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande neza neza muri teritwari ya Rubero uwitwa Major General Chiko Chitambwe uyoboye igisirikare cya FARDC mu bikorwa byose bya gisirikare barimo muri iki gice kibarizwa muri Kivu y'Amajyepfo nyuma yuko M23 yamwambuye ibice byinshi bikomeye cyane byo muri Kivu y'Amajyaruguru mu Rwindi n'ibindi bice bikomeye cyane byo muri teritwari ya Masisi eta majoro ya FARDC yahaye majoro Chiko Chitambwe kongera kuyobora ibikorwa byose bya gisirikare byo kurinda umujyi wa Butembo kwigarura ibice byose byo muri teritwari ya Rubero ngo agahasha byeruye M23 agasubiza ikuzo ubutegetsi bwa Kinshasa ndetse arahira ko nakongera gusubira Kinshasa atanga itangazo ko yambuwe na M23 umujyi wa Butembo w'ingenzi cyane muri Kivu y'Amajyepfo mwabantu umwe Chiko Chitambwe yabyukirije urugamba karundura kuri M23 ni urugamba rugamije gusubiza inyuma M23 hagagarika ibikorwa byose bya M23 byo gukomeza gusatira umujyi wa Butembo ndetse no kugerageza kwambura M23 ibice byinshi maze kwigarura neza neza muri teritwari ya Rubero mwabantu umwe ibintu byamaze gukomera ku buryo bukomeye cyane igisirikare cy'intare za Sarambwe na kurya indimi muri bya bikorwa byacyo karundura byo gukomeza gusigasira no kubohoza ibice byose ku butaka bwa Kongo ngo bakomeje guhagarara bwuma bakomeje guhangana byeruye na FARDC mwabantu mu ivumbi ryatumutse ku buryo bukomeye cyane ngo n'ibitero by'imbaraga ngo kuko FARDC yagabye ibitero yifashishije imbunda ziremereye zirasa kure ndetse inakoresha umubare mwinshi bagabye igitero karundura kuri M23 ibintu byakomeye ku buryo bukomeye cyane M23 irakomeza ngo kwirwanaho irinda abasivile n'ibyabo ndetse ngo nago ishobora gutakaza ibice haba na santimetero imwe yigaruye neza neza muri iki gice ngahubwo irakomeza gusonga mbere ihangana byeruye na FARDC ni urugamba rukomeye cyane turakomeza gukurikirana akantu ku kandi mwabantu w'Chiko Chitambwe yarakaye mu buryo bukomeye cyane ngarashaka kwisubiza icyizere cyose yamaze gutagarirwa byeruye n'ubutegetsi bwa Kinshasa na koalisiyo ya FARDC eta majoro isinzwe ibikorwa byose bya gisirikare FARDC irimo ku butaka bwa Kongo ngo kugira ngo yongere guhabwa ikuzo agumane agaciro mu mapeti akomeye cyane yahawe muri eta majoro ya FARDC mwabantu umwe ibintu birakomeye ku buryo bukomeye cyane ku ruhande rwa FARDC rurashaka kwisubiza ikuzo na M23 irakomeza kugaragaza icyizere ndetse no kubika icyizere mu baturage bose batuye ku butaka bwa Kongo ibohoza ibice byose byo mu burasirazuba bwa Kongo si ibyo gusa
Nanone kandi ku rundi ruhande neza neza twerekeje ku butaka bwa Goma tugacengera neza neza ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma hakomeje gutegurirwa ibitero karundura birimo iby'indege karundura za Sukhoi 24 MiG 27 CH-4 bya FARDC ngo bigomba kujurubya M23 bigaturutswa i Goma byerekezwa neza neza bigatangirizwa ibonagana muri teritwari ya Rucuru bigasenya icyo ari cyo cyose cya M23 paka M23 bakayirimbura mu bice byose ku butaka bwa Congo. Kugeza ubu igisirikare cya FARDC cyongeye kwikomanga mu gatuza nyuma ko cyamaze gushyikirizwa ubwirinzi karundura bw'ikirere bugomba kurinda ikirere cyose cya Goma no gukumira ibitero byose bya M23 bishobora gucishwa mu kirere bikibasira byeruye FARDC bikaburizamo ibikorwa byose bya gisirikare bya koalisiyo ku butaka bwa Congo. Mw'abantu umwe yakitwa za GPS na za radari byari byarahungabanyijwe na M23 ku kibuga cy'indege cya Goma ngo byamaze gusubizwa mu murongo ku buryo bukomeye cyane ngo hari gutegurwa izi ndege zigomba kugaba ibitero karundura ku mutwe wa M23 ku butaka bwa Congo. Ese byifashe bite M23? Aya makuru akomeye cyane imyiteguro karundura FARDC yamenye iri byitwara iki? Gusa amwe mu makuru akomeye cyane aturuka mu birindiro bya M23 nuko yiteguye guhangana n'ibitero byose ishobora kugabwaho na FARDC kuko nayo ngifite ubwirinzi karundura butaragafuka imvugo rimwe bugenzura ikirere cyabo akanuko kandi barizwamo mu bice byose byigaruriwe na M23 ku butaka bwa Congo n'ubwirinzi karundura buzwi nka Erubita system bubarizwa neza neza muri teritwari ya Rucuru rugenzura ibice byose bigenzurwa na M23 ku butaka bwa Congo nibwo bwirinzi karundura bwakoreshwaga buhanura indege za FARDC rusenya ibitwaro karundura bya FARDC ngo kugeza ubu impande zombi zigiye guhangana ku buryo bukomeye cyane nyuma yuko zose zamaze kubona ubwirinzi karundura burinda ibice byose zibarizwamo. Mw'abantu umwe ibintu bigiye gukomera ku buryo bukomeye cyane si ibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande ikaze nanone nshuti z'akadasohoka mu makuru akomeye cyane dukomeje gutoza ku mboni zacu aturuka ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Congo. Mw'abantu umwe ngo Sade cyamaze kwisanga mu gikombe cy'urupfu nyuma yuko yamaze kugoterwa na M23 isake ubwo yageragezaga kugaba ibitero karunda ku mutwe wa M23 ngo byageragezaga gufungura Sake Minovo gufungura umuhanda Sake Goma n'ibindi bice byinshi bitandukanye bihuza Sake n'ibindi bice bikomeye cyane byo muri Kivu Amajyaruguru ngo n'ibikorwa byose byo kugerageza gutegura ibitero karundura igisirikare cya FARDC gishaka kugaba kuri M23 mu bice by'igara n'uyu mutwe muri Kivu y'Amajyaruguru. Ese biragenda bite? Sadeke yabuze ayicira nayimira nyuma yuko amaze kugoterwa byero na M23 ngo bari bagiye gufungura mayira ndetse no gutegura ibitero shuma ngo byari bukurikirwe n'ibitero karundura byari bugabwe n'indege za Sukhoi 25 za FARDC ngo kujujubya M23 mu bice byose ibarizwa misake. Mw'abantu umwe bikomeje gukomera ku buryo bukomeye. Ese iyi operasiyo karundura igisirikare cy'inariza sarambwe cyayikoze gite? Sade kiratabarwa n'abandi? Ibi byose ni mu makuru akomeye cyane twamaze kumenya kantu ku kandi kubikomeje kuvuga ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Si ibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande neza neza ku butaka bwa Congo ikoreswa FARDC yamaze kurambagiza intwaro karundura igomba kujujubya byeruye M23 igatsindira kuri ibitero karundura by'indege za M23 ngo zari zimaze igihe kinini zijujubya byeruye FARDC zigasenya ibitwaro karundura bya FARDC zigatwika indege za FARDC. Mw'abantu umwe neza neza ibintu byamaze gukomera ku buryo bukomeye cyane M23 igomba gushozwa intambara karundura kirimbuzi igomba kwitsemba ikayirukana mu bice byose ku butaka bwa Congo. Ese iyi ntwaro karundura yamaze kurambagizwa byeruye n'igisirikare cya FARDC ni ubuhe bwoko? Irahindura iki mu bikorwa byose bya gisirikare FARDC irimo ihangana na M23 ku butaka bwa Congo? Yaguriwe he? Yaguzwa ngahe? Ibi byose ni mu makuru akomeye cyane twamaze kumenya gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Si ibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande yemwe ye ngo buriye bya bindi byose ngo by'ibiganiro karundura biri guhuza guverinoma y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ngo byemeje ngo operasiyo karundura igisirikare cy'u Rwanda RDF kigomba kwifatanya na FARDC ngo yo kwirimbura byeruye FDLR ku butaka bwa Congo. Ngo ibi byose ni uburimanganyi bukomeye cyane bukomeje kuranga ubutegetsi bwa Kinshasa ngo kuko byatuma
bwatangiye gukora ibikorwa karundura byo gushaka uburyo kibahisha FDLR igice kimwe kigashyirwa mu basirikare ba Congo FRDC ikindi kigashyirwa mu wazalendo mu buryo bwo gukomeza guhungisha byeruye FDLR no gukomeza kuzisha mu bikorwa byose bya gisere ku butaka bwa Congo ese byifashe bite aya ni amakuru akomeye cyane y'ubutasi twamaze kuvumbura twifashishije bamwe mu bakomeye cyane mu gisirikare cya Congo FRDC iyi yose yose ni imigambi ikomeye cyane turagaruka kwa gatanu kuri gatanu twamaze kumenya dutoza kumbo nizacu zo neza ku butaka bwa Congo sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande neza neza ministri w'ubutabera ku butaka bwa Repubulika ya Haranira Demokarasi ya Congo mu byago bikomeye cyane nyuma yuko rwamaze kwambikana n'abacamanza bakomeye cyane ku butaka bwa Congo ese byifashe bite aya ndetse n'andi makuru menshi akomeye cyane akomeje kuvugwa ku mutekano politiki na demokarasi n'amakuru akomeye cyane tujye kugaruka akantu ku kandi ni kuri uyu murongo mugari ubageza amakuru agizwe umutekano politiki na demokarasi inshuti z'akadasohoka nanone turongeye turabatumiye muze twongere duhure kuri umurongo mugari twongere duhure mwibuka gukanda ku ijambo subscribe ni hasi gato kuri buto mutuku mukande like mukande no kunzogera munashyana ngizi nkuru zigere kure ubundi mujye mukomeza kubona twa gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye tubahaye ikaze neza neza ingabo za Sadeke isake zamaze guhura n'ibyago bikomeye cyane ubwo zagabaga igitero kanura kuri M23 zamaze kugoterwa neza neza muri uyu mugi n'igisirikare cy'intare za Saramwe cyabumvishije buhoro buhoro kireka izi Sadeke zinjira neza neza mu mugi wa Sakeze kimara kugeramo zitazigurwa bikomeye cyane n'igisirikare cy'intare za Saramwe zikabura uburyo zijya imbere izisubira inyuma ndetse zibura uburyo zahabwa ubutabazi byoro na koreso wa FRDC bifatanya mu bikorwa byose bya gisirikare kabwa Kongo ibi byose biraturuka mu makuru akomeye cyane dutohoza neza neza ndani mu gisirikare cya M23 kivuga neza ko ngo cyamaze gufungira neza neza Sadeke Isake ubu ngubu bakomeje gukumira ibikorwa byose bya gisirikare kugeza ubu ingabo za Sadeke zabuze aho zicira nayo zimira nyuma ko zamaze kuguterwa neza neza Isake nawe butabazi nawe buke bushoboka bashobora guhabwa byero n'igisirikare cya FRDC ndetse ko iki gitero karunda cy'indege za suko 25 za FRDC zishobora kuza ngo zari bugabe ibitero karunda ku birindiro bya M23 bikambitse neza neza Isake zishobora kwibasira ndetse zikajuju bya bikomeye cyane zikarimbura izi ngabo za Sadeke bibeshe kuko arima M23 barizwa muri bice mwabantu umwe ngo nyuma ko gisirikare cy'intare za Sarambwe cyamaze gufungira Sadeke muri bice ngo cyese gikubi kuba ibikoresho byose by'ikoranabuhanga ngo kugeza ubu natuma naho igisirikare cya Sadeke gishobora kwikore gukoresha gitanga imuru zikomeye cyane gisaba ufasha bukomeye cyane muri leta major wa FRDC bifatanya mu bikorwa byose bya gisirikare ku butaka bwa Congo kugeza ubu niharemezwa ikigomba gukorwa byero n'igisirikare cy'intare za Sarambwe niba ari ukwemera izi ngabo za Sadeke zikamanika amaboko zigafatwa byero n'igisirikare cy'intare za Sarambwe cyangwa se niba koko igisirikare cy'intare za Sarambwe kirarasize ingabo za Sadeke zikarimburwa zose uko zinje neza neza Isake ibi byose na makuru y'urujijo yongiye gutegisa byeruye ibitangaza amakuru byinshi byandika inkuru zikomeye cyane z'urugamba rukomeye cyane ukomeje guca ibintu ku butaka bwa Congo zongera gutera ubwoba byeruye eta majoro ya FRDC na koreso ya FRDC iri mu bikorwa byose bya gisirikare byo kurimbura M23 ku butaka bwa Congo kugeza ubu ngo M23 mu magambo y'agasumburutso kwigiza nkana ndetse no kugaragaza ubushongore ikomeje gukanga byeruye koreso ya FRDC ikora operasiyo bucece ifatamira abasirikare ba FRDC igakomeza kwigarura bice kamwe ku kandi bikomeye cyane ku butaka bwa Congo sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande neza neza muri teritwari ya Ruberu harongera kumvikana urugamba rukomeye cyane hagati y'igisirikare cy'intare za Sarambwe ngo kugeza ubu cyamaze kwemeza ibitero karunda byo kugaba ibitero karunda neza neza ku mujyi wa Butembo ese igisirikare cy'intare za Sarambwe kiragaba ibitero gute muri uyu mujyi wa Butembo nyuma yo kuzacyamaze gutegwa ingabo za Uganda zahawe kugenzura ndetse no kurinda uyu mujyi wa Butembo nyamara ibi byose ni ibibazo bikomeye cyane bikomeje kugariza umutwe wa M23 ngo igishoboka ni ukwigarura umujyi wa Butembo kugira ngo gihagarike ibitero byose bya FRDC bikomeje kujujubya ibice byose byegona na M23 muri teritwari ya Rubero bikomeje guturukijwa muri ibi bice by'umwihariko bigaturutswa neza neza muri uyu mujyi wa Butembo mwabantu umwe ni ibintu bikomeje gukomera ku buryo bukomeye cyane n'amakuru akomeye cyane tugikurikirana kandi niba koko M23 iratera byo
yateruye ingabo za Uganda ikigaruye umujyi wahawe kurinda n'ingabo za Uganda zagiye muri operasiyo yiswe Shusha yo guhiga umutwe wa ADF bifatanya byero n'igisirikare cya FRDC mu kurimbura umutwe byero ku butaka bwa Congo. Ibi byose n'amakuru yakomeje gutera urujisho mu bikorwa byose bya gisirikare bya M23 mu muri uyu mujyi, niba koko irafatiye umujyi mu gihe bivugwa ko icyo yumvwa byeruye n'igihugu cya Uganda. Sinzi niba koko yashobora kugaba iterukandura kuri gasirikare ba Uganda banashinjwa ibirego byinshi birimo gufasha M23 ngo mu bikorwa byose bya gisirikare ku butaka bwa Congo, nyuma yuko ubutegetsi bwa Uganda bwakomeje kumvikanisha ko bwumva icyo umutwe